Ariko wigeze ujya muri penetensiya kwica? Kandi nakubwiye ko navukiye muri Gatolika, nahawe amasakramentu yose kuva ku ya mbere kugera ku rya nyuma. Nta kuntu naba naricaye kuri iriya ntebe. Ibyo ni ngombwa cyane. Ariko nasanze ntabwo ari ngombwa kujya kubwira umuntu ibyaha byawe ngo usabe imbabazi Imana. Kuriya muntu aba abereyeho Kristo, aba ari mu cyimbo cye. Oh, iriya ni scam ya mbere abaho mu mateka y'abantu. Kujya mu ntebe ya penetensiya ni scam. Amadini narakubwiye, buriya ni ibintu by'ubuyobe bubi cyane. Kujya uvuga ngo ugiye kurongora umukobwa, wakunze umukobwa, ariko kubera ko ari muri idini ngo birarangiye, ngo ntabwo namujyaho, ngo kandi uwo mutima wawe ariwo ushibukiye, ngo buriya ngo ntabwo bazatwemera kujya imbere ngo hariya, ngo kubera ko tudahuje idini. Ngo mu restoration ngo genda mu Islam ntabwo biri bukunde. Amadini ni ikintu kibi cyane. Ubundi uwo bita Stalin nakubwiraga, yarakubwira ngo la religion est l'opium du peuple. L'opium ni nka mugo buriya. Ubundi niyo mugo y'abantu, kubera ko bajya mu iyobokamana cyane, bagashaka gushaka differences cyane mu iyobokamana kuruta uko ari abantu. Uri kumva? Ariko iyo umubwiye aguca ikiru ukajya kugitanga. Padiri se? Ikiru se kiruta icyo Imana yaguca ni ikihe?